politike y'iskwiringaniza ry'amoko n'uturere mu mashuri no mu kazi ni politike y'ivangura n'amacakubiri yaranze abategetsi ba mbere ya genocide yakorewe abatutsi ni politike yakumiraga bamwe mu bana b'abanyarwanda ku burenganzira bwabo harimo kwiga no kwivuza mu mwaka 1981 nibwo Shamuki Gasharire yashinze ishuri rya Pakope ni ishuri ryahaye amahirwe abanyeshuri b'abatutsi bari barakumiriwe mu bandi mashuri kubera ubwoko bwabo bamwe mu banyeshuri bigaga muri iryo shuri rya Pakope mbere ya genocide yakorewe abatutsi batubwiye ko abenshi mu bantu bariho muri icyo gihe batishimiye ishingwa ry'iri shuri abantu ntabwo bishimiye ko iri shuri ribaho ntabwo baryishimiye hahoraga ibintu byitoteza ibintu byo kuzana amananiza haraho nk'abantu nka promotion eshatu za mbere abanyeshuri bahabwaga ayandi matest ibindi bizamini nyuma yo gutsinda ibizamini byo mu ishuri bagahabwa ibizamini byo bitagajiri twari tuvuye mu mashuri abanza aho nubundi bagombaga kutuvangura n'abandi twiganaga birumvikana ko icyo gihe kumva ko uri umututsi wumvaga usa nkaho uri menace nukuvuga ngo umuntu aba yaratangiye kubimenya akiri umwana muto ubwo hibukaga abanyeshuri abarimu abayobozi n'abakozi bari abo mu ishuri rya Pakope bishwe muri genocide yakorewe abatutsi mu 1994 umuyobozi wa ibuka Professeur Jean-Pierre Dusingize Mungu yashimiye cyane Shamuki Gasharire n'abandi bafatanyije gushingira ishuri muri biriya bihe yanavuze ko kandi ibyo bakoreye u Rwanda ari ubutwari bukomeye guha amahirwe abanyeshuri bari barakumiriwe kwiga kubera ubwoko bwabo icyo bakoze ni igikorwa kigomba kugaragara mu mateka ndetse nk'uko watanze ubuhamya nabivuze abantu bakwiye no kugaragara mu ntwari z'igihugu mu igihugu cyagishima ibikorwa by'ingenzi bikomeye bakoze kugira ngo barwane kuri iki gihugu barwane ku bana b'abanyarwanda bahezwaga muri byose igikorwa bakagikora ariko bo batanavanguye umwana wa Shamuki Gasharire Shamuki Gakristi niyo ya Pakope kuri ubu yabwiye Flash FM na TV kicyateye umubyeyi wo gushingira ishuri ari urukundo no kwanga karengane Shamuki ga yari umuntu ugira urukundo yageraga urukundo akanga karengane urwo rukundo rwe niwe rwatumye atanga ibyo yari afite yubaka rino shuri ku mafaranga ye niwe waritangije kugira ngo abo bana bari bararenganyijwe bashobore kubona uko biga yego yabifatanyije n'abandi ariko yabigizemo uruhare runini kuko we yatanze amafaranga kugira ngo aya mazu amwe ayo batangiriyeho ayubake ku giti cye Shamuki Gasharire yishwe muri genocide yakorewe abatutsi mu 1994 yicaranwe n'abandi batutsi bagera kuri 300 barimo abanyeshuri abarimu abayobozi n'abakozi barabeshuri rya Pakope Abdullah Igiraneza ku bwa Flash TV.